bose badufashe aba bantu babafite amashitani bajye babukwabo ni bakabane nabantu ubona nyira amashitani yahiye se naguye hiye nago yarahari we yari yagiye yaje nyuma yafata umwenda ugashya yakwa ni kumwenda ku mugozi ugashya tukaberwa ibyo ari byo kuko nago twari tumuze ahamagara abanyamasengesho baraza barasenga barasenga ngo bafite amazi yo kuzimisha umuriro baba basengeye bikazima iminota mike ubundi bikagaruka baba baryamye ubwabo bakatubwira ngo babona matora zigashya baziryamyeho bagasenga ngo umuriro ukazima no matoranye wacu twari dutoranye twajyaga kubona tukabona nyine ibintu biragurumanye ku mugozi ibintu biri hanze nk'ibitambaro nk'ibipapuro bikagurumana nyine bigashya ariko ngo bafite amazi yabo bajyaga bazimisha nyine y'ibyo iyi ibintu byatangiraga kugurumana hari hasanzwe hashya none yego hari hasanzwe hashya reka nkubwire papi njyewe ndi umuntu utajyaga wemera ibintu bijyanye nibyo bijyanye n'amashitani n'amajini ariko uyu muntu yimukiyemo yaramazemo ibyumweru bibiri hano mamazemo imyaka ine mbamo hano bishatse kuvuga ngo nge naraje abaturanye barambwira ati ibintu byahiye biri ku mugozi iyi nkongi yatangiye mu gitondo cyo kuri wa gatandatu aho imiryango igera muri itanu yari iri muri uru rupangu yose yahiye zirakongoka ariko abaturanye ngo kubw'amahirwe bagira duke barokora ubwo twageraga nka BTN TV twasanze polisi irimo guca hirya no hino kugira ngo babone ko bahoshe inkongi bamwe mu baturage bari batuye muri iki gipangu ndetse banafite amakuru afatika bashimangira ko iyi nkongi ngahanini ari iy'amashitani cyangwa se amagini ngo kubera yuko byatangiye hari umwe mu bapangayi wimukiyemo yakwa ni kumwenda ku mugozi ugashya ngo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu inkongi ikaba yaturutse mu cyumba cye ari matora ye ibanje gushya umwana wanjye ari kwa muganga kubera icyo kibazo ubu ari muri koma kwa padiri imodoka imujyanye nona nabibwiye nyiri inzu kuko nta minsi nyiri inzu niwe wagombaga kudufasha twarabimubwiye ikibazo nyirizina zani umupangayi w'umumama ari abakomisiyoneri bamuzanye hashize umunsi umwe gusa himukiye ibintu bye bitangira gushya yafata umwenda ugashya yakwa ni kumwenda ku mugozi ugashya tukaberwa ibyo ari byo kuko nago twari tumuze ahamagara abanyamasengesho baraza barasenga barasenga ngo bafite amazi yo kuzimisha umuriro baba basengeye bikazima iminota mike ubundi bikagaruka baba baryamye ubwabo bakatubwira ngo babona matora zigashya baziryamyeho bagasenga ngo umuriro ukazima none uyu munsi mu gitondo niho bikomeye mama wawa narabimubwiye nabibwiye nyiri inzu yitwa Boniface abanyanga narabimubwiye nti ko dufite abaturanyi bahisha ibintu twebwe bira ntago tuzashya ngo reka mbanze mbirebe ko bizakomeza muteko muriro waturukaga he baratubwira ngo ni amashitani nge ntago narinzi ko n'amashitani agira umuriro rumva uyu munsi mu gitondo mbyutse umwana wabo mukuru ahari arambwira ati mama teta ati matora ya mamira hiye yo mu cyumba ntishijwe n'iki ngo na bya bintu byacu ntese tugufashe kuzimya tumufashije kuzimya umuriro niho watombutse twese duhita twiruka gutyo ibintu byanyu namwe bihiriyemo byahiye bimwe ibyo twashoboye twabisohoye umwana wanjye umwotsi wamwuzuye mu nda ahita yikubita asajya muri ko mubari kwa muganga cyakoze Imana iramfasha arakira barimo kumushyiramo amaseromo rwose badufashe aba bantu baba bafite amashitani bajye babukwabo ni bakabane n'abantu ubona nyira amashitani yahiye se naguye hiye nago yarahari we yari yagiye yaje nyuma ariko abandi bose batabaye n'abana be basotse bariruka twese turasohoka turiruka cyakoze ndashimira abaturage badufashije hari ibintu bimwe na bimwe twarukoyemo muri uru rupangu mwabagamo muri nk'abapangayi bangahe turi imiryango itanu yose irahiye yose yahiye agenda wirebere nawe se ntago ubireba n'abaturanye byabagezeho kuri ubu murasaba iki uwo muturage we yaramaze kingana iki himukiye yaramaze ibyumweru ibi ntago yaramaze igihe kinini twasaba iki nawe ko atari we nawe si we ibintu bimubaho nawe ntabyazi usabye urabona aho murambika umusaya niho ndi kwibaza turarara hese ntitwiteguye kwimuka bamwe twari twamaze no kwishyura amazu turimuka se turagiye nta muntu uba wicaranye amafaranga turimuka tujye hehe none se nimba umuriro uzimwa n'abanyamasengesho mwizeye ko izi kizimyamwoto za polisi zo ziri bubizimye cyangwa n'abanyamasengesho bazi ntago mbizi umuriro watangiye sangahe umuriro watangiye mu gitondo saa mbiri twebwe urumva turi abaturanyi bakira gipangu inkongi y'umuriro yaje nyine bisanzwe turasohoka dutangira kuba twasohora ibintu natwe nyine tubonye dutangiye ibintu bitangiye gushya dusohora ibintu tubishyira hanze yego
aba baturage mwaramenye amakuru yuko uyu wari wari mukiyemo yajyaga aterwa n'umuriro ngo kazimishwa n'abanyamasengesho mwari mubize ibyo urumva ni ibintu utafitiye preve iyo once turabona ikintu ngo we wagihagararaho imbona nkubone kuko ntihaterwa nayo mashitani ngagwamagana ngamashitani aranteye ndo urumuriro ngo uyu urende uri muraka ibyo kubyumva ubyumva nk'ibintu bihita ariko iyo ingaruka zikubayeho nibwo ushobora kuba wabasha kubimenyuka nabibona ubu ngo urabona turimo turasafaringa ibintu byacu twese biri hanze n'iki byose urumva nta kindi kintu umuntu ashobora kuba yabasha gukora umuntu agerageza ibishoboka byose akaba yakavaringa the risk and consequences turi muri dilema ntago tuzi wasigaye ngone kubwibyo murasaba iki sha subira ukasaba iki kereke nadusabye nk'ubufasha yenda hari ikigo kibishinzwe gishinzwe gukumira ibiza kikaba cyaza kikagira hano kikareba yenda nk'ibintu byangiritse tukaba refunded in one way or another if is the case no umuturanyi wacu no umuturanyi wacu twari dutoranye twajyaga kubona tukabona nyine ibintu biragurumanye ku mugozi ibintu biri hanze nk'ibitambaro nk'ibipapuro bikagurumana nyine bigashya ariko ngo bafite amazi yabo bajyaga bazimisha nyine y'ibyo iyi ibintu byatangiraga kugurumana hari hasanzwe hashya none yego hari hasanzwe hashya hotwa n'iki hotwa n'iki bararaga basenga ngo nababaga barimo gusenga ngo n'abanyamasengesho hahiye nk'inshuro hari hamaze gushya nk'inshuro zingahe ubundi umuntu ufite amakuru ya nyayo n'uriye kuko niwe wahabaga uriya mukobwa ibi bintu mwari mwarigeze mubigaragariza ubuyobozi ko hashya bakagerageza kuyizimiriza yaba murenge yaba polisi cyangwa izindi nzego urwo ari rwo rwose njyewe ikintu nakoze gusa kubera ko naribaga mfite akazi nagendaga mu gitondo nkagaruka nijoro ababaga bahiriwe nibo wenda babijyagamo kuko cyane njyewe nta nubwo nari umushyitsi hano niko nabivuga kuva bahimukira byari bimaze iminsi ukajya kubona ukabona umugozi nk'umwenda uri ku mugozi urafashwe urahiye bakawuzimya ubwo ngubwo rero mu kanya mu gitondo yaragiye ku muhanda hasigaye umwana maze ubundi ubwo ngubwo umwana tubona umwotsi uri gucumba ndamubaza ubwo ngubwo iwanyu ntabwo ari gushya yinjira mu nzu asanga ni matora iri gushya ariko aratubwira ngo amaze kuyizimya mu kandi kanya rero tubona umwotsi uracumbye ari mwinshi cyane hari hamaze igihe kingana iki hashya bakagerageza kwizimiriza kuva bahimukira byari bisanzwe biba n'ubundi urakeka biterwa n'iki ni amagini n'iki yavugaga ko ari byo waboherereza kandi wabiboherereza ntabwo ayo makuru nyazi neza kere kumwibarije yenda ukareba wa mama nyine nyiraho yari ari hariya sinzana yose ajya bivuze ngo iyo uyu muriro ni intererano ugereranyije bari bamaze nko kuzimya imyenda ingahe kuvuba bya inkongi yabo bari bahimukiye vuba umwenda ukaba umanitse ku mugozi gutyo mukabona urahiye yego warabyiboneye cyane n'aba mu gipangu bose bari babizi reka nkubwire papi njyewe ndi umuntu utajyaga wemera ibintu bijyanye n'ibyo bijyanye n'amashitani n'amajini ariko uyu muntu yimukiyemo yari amazemo ibyumweru bibiri hano mamazemo imyaka ine mbamo hano bishatse kuvuga ngo njye naraje abaturanyi barambwira ati ibintu byahiye biri ku mugozi byokejwe n'iki bati ntabwo tubizi byahiye abanyamasengesho bahita baza barasenga bafata amazi mu nzu baragenda barabizimya urumva ndangije ndabwana ibyo bintu ntabwo bibaho babimbwira inshuro ebyiri babimbwira inshuro ya kabiri ubwa gatatu bishya ari nimugoroba tubyibonera bari gusenga baraza barabizimya sibyo ubu nari nagiye mu kazi byongeye birafatwa ariko byajyaga bifatwa abanyamasengesho bakaza bagakoresha amazi ngo niba ari umugisha basengeye bagahita babizimya ku bw'ibyo rero uramutse uvuze ngo n'ibyago mu myaka ine nari maze aha uyu mubyeyi byamutwitse ukuboko muze kumureba byamutwitse ukuboko nawe yari abizi pe kuko naho yimukiye yavuye aho yabaga bavugaga ko ibyo bintu byajyaga bihaba sibyo urumva rero ntabwo navuga ngo ni amashanyarazi nta nubwo navuga ngo ni ibindi byago byabayeho nimba ari umuriro uturuka kuri ayo madayimoni muvuga
mwizeye ko izi kizimyamwoto za police zirebasha kuzimya cyangwa bazana n'abanyamasengesho basenga nabo ntabwo babishobora nyirubwito mwibarise nabo ntibabishobora sibyo nabo ntibabishobora n'abanyamasengesho none se niba bari basanzwe baharara bikanga bigatwika ubwo urambwira ngo abanyamasengesho ari imbaraga bagifite sibyo ahubwo nje hari ikintu kimwe tugomba kwemera n'ikizimyamwoto ya police se mwizeye ko byibura iri buhashye inkongi ikese ikizimyamwoto ya police nitugira amahirwe irayihashya sibyo ariko kubijyanye no kuvuga ngo abanyamasengesho ngo babihagarika byo nibirimo sibyo eh ko byashaga gutyo muzi neza ko bimubaho umumana w'agashyukuboko mwateye intambwe mubwira akagari umurenge police cyangwa urundi rwego rwarirwe rwose nabwo twari twagateyo nambwe bitewe nuko uyu muturanye yari mushyashya nabyumweru bibiri yari yakamazemo hano niyo mpamvu ibintu byanyu byatukiriye muri iyi nkongi birangana iki na n'ubu bigishya hari ibyo twagerageje gukuramo gusafya byose byavuyemo nuko ngo aya mazu hari kwande ariko bita Boniface Boniface rinde banyanga banyanga Boniface banyanga Boniface bamwari mwaramubwiye ibyo byo munyamasengesho urushya mugamirejeho ahubwo tugishaka kugira ngo turebe dufate gihamye kubwibyo murasaba iki bwo mufite aho muraza kurambika musaya reka nkubwire papi ugize icyo ushaka gusaba waba ugiye kugondoza umuturanyi kuko ibyamubayeho nge nabibonaga ko ari ikibazo ahubwo ari ikintu kimwe nge nifuza bibaye byiza mwamutunga mikoro nawe mukamuvugisha akareka guca ku ruhande akabagaragariza ko kuko ibiba atari ibyago bisanzwe icyo nicyo nakomeza yarari hari haruguru byamutwitse ku kuboko rero tumubona akumbabarire ino zange ikora Iyi nkongi yatangiye hagana ku isa 10 iyi nkongi yatangiye mu gitondo cyo kuri wa gatandatu aho imiryango igera muri 5 yari iri muri uru rupangu yose yahigira kongoka ariko abaturanye ngo kubw'amahirwe bagira duke barokora ubwo twageraga nka BTN TV twasanze police irimo guca hirya no hino kugira ngo babone ko bahoshe iyi nkongi ariko bazimye hamwe ahandi yakongera hakaka bamwe mu baturage bari batuye muri iki gipangu ndetse banafite amakuru afatika bashimangira ko iyi nkongi ngahanini ari ya mashitani cyangwa se amagini ngo kubera yuko byatangiye hari umwe mu bapangayi wimukiyemo yakwa ni kumwenda ku mugozi ugashya ngo mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu inkongi ikaba yaturutse mu cyumba cye ari matora ye ibanje gushya aba ni bamwe mu baturage baganire natwe uburyo babishimangira kugeza kuri ubu nubwo nta rwego n'uru na rumwe rwari rwatangaza icyaba cyateye inkongi ndetse n'inzego z'umutekano zatabaye zikavuga ko yari imyumvire y'abaturage nta kiramenyekana nyirizina cyaba cyateye inkongi bivuze ko ubwo hazakorwa iperereza akamenyekana icyateye inkongi bitandukanye n'ibyo abaturage bavuga ko ari umuriro waturutse ku mashitani yajyaga azimishwa n'abanyamasengesho tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Trataha BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence papi mujyi abaturage bavuga ko uyu muriro w'amashitani waturutse kuri uyu muturanyi wabo witwa Mbavudada uturuka mu gihugu cy'abaturanyi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo we yirinze kugira icyo tuvugisha ahubwo yinjira mu rugo rw'abaturanyi ahita afunga umuryango ibisa na kandare mu gihe inzu ye ariho hatungwa agatoki ko ariho haturutse inkongi ndetse n'ibintu bye bigashya bigakongoka igitanda na matora ryamaho byo ntago byigeze bishya mu gihe hari inkongi ivuze ubuhuha twegereye nyiraya amazu avuga ko uyu mupanga yaramumaranye igihe kingana n'icyumweru kimwe ngo ariko akaba yari afite amakuru ko bamubwiye ko hari abantu barara basenga ngo ndetse rimwe na rimwe n'imyenda igashya ngo ariko bakaba batari bigeze babimenyesha urwego na rumwe njye nitwa Banyanga Boniface Banyanga Boniface nkaba ni njyewe nyiraya amazu yahiye hari umupangayi uhamaze icyumweru yaje kuri 16 z'uku kwezi ahaje nje kugira ngo tugirane amasezerano nyuma yaho hari umuturanyi wambwiye ngo bari abantu ngo uzi ko ngo hari ngo barara basenga ngo hari n'igihe basohokana imyenda ngo irimo gushya ngo yagera hanze bikazima ni umuturanyi wabimbwiye si bo babimbwiye ndongera ndamubwira umuturanyi nti rero ibyo bintu wabonye nimwongera kubibona ko gusenga nijoro
nahantu hatemewe nabyo ntibyemewe njyewe ni mubibona muzampamagara nzahita muruza police kugeza umuzi kwashize iminsi ibiri ntacyo uyu munsi nibwo bampamagaye bambwira ngo ahantu harahiye abaturage abaturanyi byaba bakodeshamo bavuga ko ngo inkongi yabaturutse ku magini ese cyangwa amashitani nawe niko ubibona njye kuko ibyo ntabibonye abo baturanyi nibo babibonye nibo babyemeza njyewe barabimbwiye gusa ndavuga nti njyewe nimubona ibyo nemera nuko baba bahasengera kandi bitemewe njyewe nimubabona muzahitemo mumpamagara duhamagare ubuyobozi harubwishye arampamagara bampamagaye none bababwira ko hahiye harubwishingizi bw'inkongi ufite ku buryo twizera ko asiranse ari kigiye kugufasha nta bwishingizi yari ifite ibyatukiriye muri inkongi byaba bifite nk'agaciro k'amafaranga ngaho ugereranye ntabwo nabimenya abapanga nibo babizi kuko nta nubwo nge ntuye hano inzu zibasiwe mu miryango itanu irimo hano yibasiwe cyane ni ingahe ni imiryango ibiri yegeranye harimo uwo nguwo bavuga uwo mupanga bavuga ko afite ibintu bishobora kuba byateye inkongi kugeza kuri ubu nubwo nta rwego n'uru na rumwe rwari rwatangaza icyaba cyateye inkonyi ndetse n'inzego z'umutekano zatabaye zikavuga ko yari imyumvire y'abaturage nta kiramenyekana nyirizina cyaba cyateye inkonyi bivuze ko ubwo hazakorwa iperereza akamenyekana icyateye inkonyi bitandukanye n'ibyo abaturage bavuga ko ari umuriro waturutse ku mashitani yajyaga azimishwa n'abanyamasengesho tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Trata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.